Hello, hello, muraho neza abakunzi b'igikoni, abakunzi ba Chef Janine, abakunzi by'umwihariko ba Kitchen Care, mbahaye ikaze cyane. Uyu munsi ndashaka kubereka ukuntu njya nteka ibirayi. Muri rusange ntabwo ndi umukunzi w'ibirayi, niyo yaba ari ifiriti, ariko hari ibirayi nariye ahantu, ndasara, ndavuga nti ntabwo ari ibirayi, bazita pomme sautée. Zarandyoheye, zari zirimo utuntu tw'utunyanya duke, harimo agasauce tomate gake, harimo amapuwavuro, ibitunguru, udukaroti, ku buryo bidasaba uburisho. Narabikunze, mpamagara umushefu wawe, ndamubwira nti please mbarunyereke uburyo wakozemo ibi birayi. Arabinyereka, ndavuga nti nzabibereka abakunzi ba Chef Janine. Ubu rero uyu munsi ndashaka kubibereka. Mfite ibirayi, ntabwo ari byinshi, ndashaka kubikatamo nyine sauté, kwa kundi dukatamo bike, atari binini ariko atari na duto cyane. Kambereke ukuntu njya mbikata mo kane. Mbese mfata ikirayi, kandi nabwo si kinini, nkagikatamo kane, ubundi nkagiteka mu mavuta nk'umuntu uri guteka ifiriti, amavuta menshi. Ubundi nkaba nkora nyine icyo kirungo ku ruhande kirimo puwavuro n'ibitunguru bihagije na karoti. Hanyuma yambwiye ko gushyiramo agasereri bituma bihumura cyane kandi bikanaryoha. Ubundi nkashyiramo na Maggi, nkashyiramo agasoya sauce gake, aka black pepper na tungurusumu, ubundi ukaza kubisimbiza. Nkumva mana yanjye. Huh! Narabiriye ndavuga nti ibi ntabwo ari ibirayi nzi, kandi rwose sinkunda ibirayi, byaranyihishe, ariko ibi byo byaranyemeje nyine. Niyo mpamvu ntagomba kujya mvuga ngo ibi bintu simbikunda, ahubwo biterwa n'uburyo umuntu yaba yabitetsemo. Hagati aho nshimiye cyane abantu bakomeje gukora subscribe, abantu bashyira ibyo duteka ku mbuga nkoranyambaga zabo, wenda kuri Instagram yabo, kuri status zabo za WhatsApp, ndabibashimiye cyane. Ubwo rero reka tujye ku mashyiga. Mberetse uko nkata ibirayi. Hano mfite ibintu bitandukanye nagiye nkora. Hari inyanya nkeya, ni ugushyiramo nkeya, inyanya eshatu, ugashyiramo ibitunguru bibiri, ugashyiramo puwavuro imwe, agapuwaro n'agatungurusumu ni nk'itegeko, n'agasereri. Ibyo bintu ntuzabyibagirwe ugiye gukora bino birayi pomme sautée. Hanyuma n'udukaroti nyine, bituma udakora izindi mboga ku ruhande. Yabikoze gutya gusa, akata utuvoka ku ruhande, turisha ibyo birayi byonyine. Byari biryoshye cyane cyane, muzabigerageze muzambwira. Abantu badakunda ibirayi muzabikunda cyane, gusa abakunzi b'ibirayi mbona ari benshi, sinzi icyatumye njye ntabikunda. N'ifiriti ya isanzwe mba numva itanyenteresa, ariko ibi birayi bya pomme sautée byarandyoheye cyane. Ariko ibaze guhaguruka ahantu uri ukajya mu gikoni ukababwira uti mwanyigishije ukuntu mwatetse ibi bintu. Ntibisanzwe. So rero reka tujye ku mashyiga dutangire guteka mbere, kuko babinyeretse nayo twayinze rimwe, ndavuga nti noneho ubwo nabimenye reka namwe mbibereke, mbahishurire ibanga. Sawa rero, twagiye. Hano ntegereje ko amavuta ashya y'ibirayi. Mu gihe rero ntegereje ko ashya, reka mbe nteka ikirungo cyanjye ndi buze gushyiramo. Nashyizemo amavuta, noneho nshyizemo ibitunguru na puwavuro na karoti. Hanze mbikarange neza, ariko n'amavuta ndi kumva ari guhumura nk'ayahiye. Reka mpite nshyiramo ibirayi. Ibi birayi rero kugira biryohe, bambwiye ko ari byiza ngo kubitekana n'umunyu, niryo banga ryabyo. Nubwo abantu bajya bavuga ngo byica amavuta, ariko uyu munsi turashaka ibiryoshye, n'ubundi amavuta tuzashaka ukundi tuyagenza. Mushyiramo umunyu, mushyiramo mbere, ubundi nkahita mbiteka bitekana akunyu, ngo bituma biryoha cyane. Noneho ntabwo ntuma bishya, ntabwo ntuma biriya bintu bishya nshyizemo, ahubwo mpita nshyiramo ya. Ka gapuwaro na seleri nabyo byatangira guhumura, nkahita nshyiramo za nyanya. Nazo ntiziba zigomba gushya, ariko njyewe nkurikije ukuntu babimbwiye, nagiye gushaka ubwenge, njye numva nabanzamo sauce tomate ikabanza igashya, kuko inyanya zabo numvishe ziba zidahiye. Inyanya ntizigomba gushya. Ubwo rero ngomba kubanza nkashyiramo sauce tomate igashya, hanyuma nkaza gushyiramo inyanya ntizishye neza, kuko sauce tomate idahiye ngewe birambihira cyane. Rero ndumva ariyo nabanzamo. Yahumuye déjà. Nshyiramo noneho utuzi dukeya kugira ngo iyi sauce tomate yanjye ishye. Uyu munsi nta Royco mfite, ariko biba byiza cyane ushyizemo ka Royco. Ka Royco kaba sawa cyane. Ubu ndakoresha soya sauce, niyo mfite, nshyiremo na beef masala, noneho nshyiremo na black pepper. Beef masala, black pepper, soya sauce, ibyo birungo nibyo ngiye gukoresha kandi nabyo biraza kuryoha. Soya sauce, black pepper n'aka beef masala. Hagati aho za nyanya noneho nzizanamo. Ubundi nkaba nziretseho gatoya, nkazireka zigatogotaho iminota nk'itatu, itatu yonyine. Noneho ibirayi byo urabireka bigatogota, bigashya, bikaba ifiriti, bigakomeza bigasa n'ibigenda n'ibikocoka. Ya firiti ibikocoka, sinzi niba muyizi. Niko ibirayi bigenza. Ibirayi byo urabireka bigashya, bigashya, bikaba ifiriti. Ubundi french fries, ifiriti nyafiriti ibisa kuri ibi birayi bisa nyine itahinduye ibara, ariko ibi byo turabireka bigasa n'ibihindura ibara, ubundi tukabona kuza kubishyira mu kirungo. Hanyuma umuntu akata igitunguru uburyo bwose ubishakamo, byaba ari ibikase bisanzwe byandi bya julienne, wakata cube, wakata ibizeru, ubikata uko ushaka, warangiza ukabishyiraho akadimu gake cyangwa akavinegere gake, ukaba ubiretse. Hanyuma ibi birayi, mbere yo kubishyira muri iyi sosi yabyo, ubanza kubishyira muri bene icyo gitunguru wabanje gushyiramo vinegere. Rero ikirungo cyacu cyo kiba kimaze kuboneka ubu ngubu, kuko ntabwo kikiri amazi cyane kandi ntabwo bifashe cyane ku buryo bitava mu isafuriya. Nzi niba mutari kubireba, kandi za nyanya ndacyari kuzirebamo. Donc ngizi, biba bisaba ngo inyanya ube uri kuzirebamo zitarinomba cyane. Voilà, reka mbe nzimeje, dutegereze ifiriti iboneke. Reka nayo nyirebe uko imeze, ndebe ko iri hafi, iri hafi, iri hafi, iri hafi, iri hafi. Nayo irenda kuba brown kwa kundi twabishakaga. Mu minota nk'itanu iraba ibaye brown. Ubundi mbereke ukuntu twikorera umuti. Ibirayi byabonetse, urabona ko byahinduye ibara, birimo akantu k'aka golden brown, golden. Hanyuma cya kirungo wirinda kugishyiramo gikonje, niyo mpamvu mubona ndi kugishyushya ukuntu. Kugishyiramo gikonje ntigikora. Hanyuma nabwiye ko mfite ibitunguru mba nabanje gushyira mu kavinegere kugira ngo bise n'ibyorohamo gato, bize guhura n'ibya ya sosi. Ubwo rero ibyo bitunguru nibyo mfata nkahita, muri kubireba, nkahita mbishyira muri bya birayi. Biterwa n'ingano y'ibitunguru ushaka, ukanabikata uko wumva ubishaka. Hanyuma mpita mfata bya birungo byanjye, nabyo nkabishyiramo gutya, mbe nzimije. Ibi biryo rero ntabwo bisaba ibindi bintu, kuko nabibabwiye, bisaba akavoka cyangwa se akandi gasalade ku ruhande, biraryoha pe, ndabibatuye. Urabona ko iyi sosi y'ibirungo iba ari nyinshi bihagije. Ndi gushya, ndi gushya, ndi gushya. Hanyuma nkabifata nkabisingiza. Aya mavuta reka mbe nyegeje atantwika. Ngeze hakurya, hanyuma nsingize ibirayi byanjye. Noneho nsa n'ubisubiza ku ziko mo gake. Birahumura we, mwana we. Ubisubiza ku ziko, ukagenda ubisimbizaho gake gake, ibirungo bigafatana n'ikirayi. Ibi bintu ndabinginze muzabitekera abashyitsi cyangwa mu rugo, kwa kundi umuntu aba yumva ashaka kurya neza kandi atari bukoresha ibintu by'amanyama n'amafi, kuko tuzi ko kurya neza ari inyama n'amafi. Wikorere ibi bintu, ubishyire hariya, kure n'agasalade ku ruhande, ubirishe, uzampamagara unshimire. Biraryoha pe, biraryoha, ntabwo ari ibanga. Ko numva byashyushye, isafuriya yanjye itagira imikondo ndayikizwa n'iki? Muri kubona ukuntu bisa neza, biroroshye, kandi ka karayi gafite ukuntu kari gukocokamo. Kanze mbatesitingire, ubundi mbone kubabwira. Igihe cyo gutesitinga kirageze. Nababwiye nti mureke mbatesitingire, ndababwira. Wow! Ubu se we urumva byarushije bya bindi bya hahandi nariye? Wow! Ndabibatuye pe, si ukwirarira, si ukwiyemera ngo nuko ari njye mbabera. Uzabikore neza neza nk'uko nabikoze, uzambwira. Biraryoshye cyane cyane. Wow! Kanongere mbona mbimariye aha. Nta n'imboga njyewe ntashyiraho, n'izo voka nizigende, ntazo nshyizeho, zanyicira ibiryo. Ndaturya gutya udutunguru. Bye bye bye. Ntabwo narekera kuvuga, nta nubwo navuga ndi kurya, mureke. Bye bye, ndabakunda cyane. Muzakore iyi ntuze, ndabinginze. Niba mufite abantu mukunda mushaka gutekera neza, muzatekere ibi bintu. Mushyiraho agasalade, nubushaka kuba wakoze n'agakoko ku ruhande cyangwa akanyama, ntikabure. Biraryoshye we. Reka bireke guhora, reka ntatuma bihora. Bye bye, ndabakunda cyane. Bisous bisous.